tugiye kubabazwa tugeze mu gihe cy'akarengane gakomeye tugiye guhangana n'inyamaswa ndetse n'igishushanyo cyayo igihe cy'amakuba menshi igihe cy'umubabaro mwinshi igihe cy'akaga gakomeye dore twakigezemo bagenzi igihe cy'amakuba menshi igihe cy'umubabaro mwinshi igihe cy'akaga gakomeye dore twakigezemo bagenzi tugiye gushyirwa mu nzu z'imbohe abandi tumenenganijwe tuvanwe mu byacu hazaba umubabaro ukomeye tutigeze tuboneka mu isi igihe cy'amakuba menshi igihe cy'umubabaro mwinshi igihe cy'akaga gakomeye dore twakigezemo bagenzi igihe cy'amakuba menshi igihe cy'umubabaro mwinshi igihe cy'akaga gakomeye dore twakigezemo bagenzi amategeko y'Imana bashyize ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga bagakome isabato y'Imana Uwiteka azabaneshereza torero ry'Imana nimuhumure Yesu umwami azaturengera tuzamubona tugute ku bicu aje gutabara itorero rye torero ry'Imana nimuhumure Yesu umwami azaturengera tuzamubona tugute ku bicu aje gutabara itorero rye torero ry'Imana nimuhumure Yesu umwami azaturengera tuzamubona tugute ku bicu aje gutabara itorero rye mucishwe bugufi twese dupfukamye dusenga Imana uri uwera uri Imana ikiranuka uri Imana ituzi neza izina ryawe rihabwa icyubahiro tugushimiye ko wadutoranyije muri iyi saha iheruka amateka y'isi igihe benshi bacecetse igihe benshi batuje tuzirikanye umuhamagaro waduhaye binyuze mu gitambo cy'ikaruvari izina ryawe rihabwa icyubahiro twifuza gusa nawe twifuza kukwiyegurira byuzuye twifuza guhagarara dushikamye muri iyi saha iheruka amateka y'isi nta gihe dusigaranye duhagaze hagati yo gupfa no gukira mwami mwiza tabara ubugingo bwacu ubanze udukize icyaha n'igisa nacyo udukuze tugeze mu gihagararo cya Kristo ubwoko bwawe turahangayitse tubayeho nabi mu isaha iheruka twongeye kwijugunya mu biganza bya Emmanuel kugira ngo mu isaha isoza amateka y'isi tugirirwe ubuntu nawe izina ryawe rihabwe icyubahiro ducishijwe bugufi imbere yawe dushaka mwuka wera duha iyo mbaraga ijambo ryawe riratubwira ngo tuzahabwa imbaraga mwuka wera natumanukira turifuza guhamisha imibereho turifuza guhagarara tukavuga ibyawe dushize amanga duhe kuri iyi mbaraga mwami duhe ku mbaraga yo guhamiriza imiryango yacu duhe ku mbaraga yo guhamiriza abaturwanya duhe ku mbaraga yo guhamiriza abategetsi b'isi duhe ku mbaraga yo guhamiriza abatatwumva izina ryawe rihabwe icyubahiro imitima yacu iratendebutse tubona ntaho twahera ariko tugusabye umugisha mwuka wera
ijambo ryawe mu byakozwe n'umucyambere umurongo wa 8 ngo icyakora muzahabwa imbaraga mwuka wera nabamanukira muzabaga bo kumpamya. Turashaka iyo mbaraga ngo tuba abahamya bukuri, izina ryahabwa icyubahiro. Duhagaze mu isaha iheruka amateka y'isi, turinde kukurekura, uduhe kukunambaho mwana. Turifuza guhagarara kuri urugamba tukarugwaho byaba ngombwa, turifuza guhagarara tugahamisha amaraso yacu. Banza dukuremo icyaha kugira ngo ubuhamya bwacu bubari buzima. Ubwo turi imbere yawe tugusaba umugisha wawe udusukire. Duhagaze mu isaha iteye ubwoba, uturinde kukwihakana, uduhe gushikama no kukwegurira imibereho. Byose tubisabye Imana y'amahoro mu izina rya Yesu, amen. Nshuti bavandimwe, Yesu nashimwe. Nimureke dushima Imana uyu mugoroba iduhaye amahirwe atangaje kugira ngo tubashe kuvuga mu isaha iheruka y'amateka y'isi. Uyu munsi ijuru ryaduhaye ibihe byiza, ijuru ryatugendereye guhera mu cyigisho twize, ariko ijuru rirashaka ko turushaho gusobanukirwa naho duhagaze mu isaha ya gihanuzi by'ukuri. Imana ihabwa icyubahiro. Tumaze ibyumweru byinshi tugenda tugaruka ku ngingo zijyanye no kwihana no guhagarara mu mwanya wo gutsinda icyaha no guhagarara mu mibereho yejejwe. Imana ihabwa icyubahiro kandi tuzakomeza. Ariko ijuru ryongeye kumbwira ko dukeneye no kuvuga ku bindi bintu bihambaye no ku ntambara ziri imbere yacu. Uyu mugoroba ndagira ngo turambure igitabo cya Esiteri, igitabo ijuru ryifuje ko tuzaganiraho. Igitabo n'uyu mwanya kiri gukangura benshi. Ndagira ngo mabwire ko ndi gushima Imana cyane. Iri ntabwo ari ijambo si n'ibitekerezo byaturutse mu muntu, ahubwo ijuru ryateguye ko dushobora kwigira muri iyi saha. Esiteri igice cya 3. Tugiye kuganira ku ngingo ikomeye itegereje wowe nanjye tugatsinda cyangwa tugatsindwa. Tugiye kwinjira ku rukiramende. Urukiramende menya mushobora kuba mutaruzi, ariko abakuru bararuzi. Ni imyiyereko yabagaho mu muco nyarwanda, bashinga igiti kimwe hariya n'ikindi hino bagashyiraho igiti gitambitse hejuru, maze abantu bagaturuka ruguru bitakumiye bagasimbuka. Abafite imbaraga bashoboye gusimbuka bakaruzimiza bakarurenga, abandi bakarunera. Tugiye kujya ku rukiramende, ninde uraza guhagarara ntarunere ahubwo akaruzimiza. Uyu mugoroba tugiye kuganira ku ijambo ryitwa ngo urukiramende imbere yawe. Urarunera cyangwa uraruzimiza? Urukiramende imbere yawe, urarunera cyangwa uraruzimiza? Reka mbabwire ingorane ya mbere ibaho ku rukiramende rero. Ushobora kwibesha ukihenda, wajya gusimbuka urukiramende ugaturuka kure cyane nko hafi muri metero 200, uvuga ati nimpagera ndahita nzimiza. Ukamanukana umuvuduko warugeraho ugasanga ntabwo biri bushoboke. Nanone ushobora kwihenda ugaturuka hafi uvuga ati ndahita nkazimiza, ntujye muri metero zateganyijwe zo gufata umuvuduko, wagenda ugasanga nturarushobora ukarunyura munsi. Urukiramende ruri imbere yawe, uraruzimiza cyangwa urarunera? Urukiramende hari benshi bataruzi. Urukiramende nabibabwiye, bashinga igiti kimwe hirya bagashinga igiti kimwe hino, bakavuga ati wenda ruraba rufite metero na 50 cyangwa ruraba rufite metero n'igice, bagahitamo metero z'amarushanwa. Barangiza bagatambikaho igiti gitambitse, maze abantu bagaturuka ruguru bitakuma bagasimbuka. Iyo urukozeho ukarunera ubutsinzwe urataha. None ko urukiramende ruri imbere yacu biragenda bite? Igitabo cya Esiteri igice cya 3 umurongo nkiriho. Igihe cyose Imana iduhaye amahirwe y'umurongo tuzawuvugaho kugeza ubwo mu cyumweru cya nyuma tuzagaruka ku ntsinzi. Ariko uyu mwanya turavuga ku rukiramende ruteye ubwoba rutezwe imbere y'abana b'Imana. Esiteri igice cya 3 turasoma umurongo wa 8. Hanyuma Hamani abwira umwami Ahasuwerusi ati, hariho ubwoko bwatatanye bunyanyagira mu mahanga yo mu bihugu utegeka byose. Amategeko yabyo ntahura n'ayandi mahanga, kandi ntibumvira amategeko y'umwami.
nicyo gituma ntacyo byunguye umwami kubihanganira. icya mbere mugomba gutega amatwi, siho nshaka, aha siho turi, ahubwo ngiye kubabwira urukiramende, ariko hano wumve uko ibi bintu bigenda bikurikirana. Aravuga ati hariho ubwoko bwatatanye, abarazimiza urukiramende bagomba kuba ari intatane. Ninde witeguye gutatana mbere na mbere? Urukiramende kurusimbuka bigusaba kujya muri metero ziteganyijwe ziguha umuvuduko wo kunyaruka ukaruzimiza. Abarazimiza uruzitiro, abarazimiza uru rukiramende bagomba kuba ari intatane. Icyo nicyo cya mbere. Nibuka amagambo Yesu yavuze, arababwira ati bagiye gukubita umwungeri kandi intama ziri bugenze gute? Ziri butatane. Abarazimiza baraba ari intatane. icya kabiri, batataniye mu bihugu by'amahanga yose, amategeko yabwo ntasa n'ay'abandi. icya kabiri, abarazimiza uruzitiro ni abantu bafite amategeko mu mitima yabo atandukanye na rubanda nyamwinshi. Ni abantu bafite icyo bakiriye mu bugingo, amategeko bagenga bakaba bagengwa n'itegeko ry'umwami, amategeko adafitwe na benshi. Igihe benshi bihambiriye ku mategeko ya politike z'isi, abarazimiza uruzitiro nshuti bavandimwe duhuriye kuri uyu murongo, ninde uraza kuzimiza? Bwa gatatu, banyanyagiye mu bihugu utegeka, amategeko yabwo ntahura n'ayandi mahanga, ntibumvira amategeko y'umwami. Reka mbabwire, abarazimiza uruzitiro ni abafite amategeko abagenga, ntabwo bumvira politike zo ku isi mu biraba bigezweho. Uruzitiro urarunera cyangwa urarurenga. Reka mbabwire, amategeko y'umwami ntibayumvira. None itegeko riravuga ngo abantu batumvira abanyapolitike, abantu batumvira ibintu abakomeye bagiyemo biragenda bite? Nicyo gituma ntacyo byunguye umwami kubihanganira. Muvandimwe yarakoze ku nsanganyamatsiko nziza cyane, kugwa ku rugamba cyangwa kurutsinda, byombi bari ugutsinda. Mbese uruzitiro rurarutaruka. Noneho reba ijambo nshaka cyane, murongo wa 9, umwami nabishima iteka ricibwe, baryandike ko barimburwa. None ijambo nshaka ko tuganira, uruzitiro ruri imbere yacu ngiri, nanjye nzatanga italanto z'ifeza inzovu. Ngo hazatangwa iki? Amafaranga. Uruzitiro urarutsinda cyangwa mu kimwe ruragukubita hasi. Hari ubwo uturuka ruguru zikurazimiza, waza rwose witakumye uvuga ngo ndarusimbuka, wasimbuka ukuguru kumwe kukarurenga ukundi kugasigara inyuma, ukagwa hasi ukavunika. Mbese uruzitiro ruri imbere yacu, ninde uraza kurutaruka kandi akarutsinda? Neseri niho turi, isomo aho tugiye gutinda cyane tukahashinga gati. Nanjye nzatanga italanto z'ifeza inzovu, nziha abanyabintu b'umwami bazishyire mu bubiko bwe. Ifaranga nicyo kibazo tugiye kuganira muri iyi saha. Ninde urataruka uruzitiro rwitwa ifaranga? Reka mbabwire, abantu benshi iyi ngingo ntibayumva. N'uyu mwanya bavuga ko ari abagenzi ku ngingo yitwa ifaranga yabananiye isenya imiryango myinshi. Uyu mwanya ifaranga n'abari bararirekuye mu bihe byo hambere, uyu mwanya biraryoshye, ahubwo business nibwo ziri kuzamuka. Ninde uraza gusimbuka uruzitiro akarurenga? Mbere yuko njya mbere, ndabanza musomere mu gitabo cyitwa Inyandiko z'ibanze, page 204. Inyandiko z'ibanze page 204, haranditse ngo ishungura. Nabonye bamwe bafite ukwizera gushikamye kandi batakabaniha, bingigaga Imana. Mu maso habo hasaga n'ahatenebutse kandi hagaragaraga agahinda gakomeye katurukaga ku ntambara bari bafite mu mutima. Mu maso habo harangwaga gushikama no kumaramaza, kandi bitonyanga binini by'ibyuya byatembaga biva mu ruhanga rwabo. Noneho mu maso habo harabagiranaga ibimenyetso byerekana ko bemewe n'Imana. Maze noneho yandoro irimo kumaramaza no gushikama ikongera kubagaragaraho. Ninde uraza kuzimiza? N'uyu muntu wujuje ibi byangombwa. Ariko suru ruzitiro, wowe twumvikane uyu mwanya wowe tuvugana, mbese uru ruzitiro cyangwa mu kimwe urukiramende urarunera cyangwa uraruzimiza? Ifaranga. Ishungura riri imbere yacu kandi ishingiye ku ifaranga. Ninde uraza kuzimiza runo ruzitiro akarurenga ntarunere, cyangwa urarugwamo hagati utanyuke mu kabiri?
garuka inyuma aho paje imwe. Iri ni ishungura rishyizwe imbere yacu, ni urukiramende ruteye ubwoba rugiye gukubita abakomeye n'aboroheje, abatanze ubuhamya bakavuga kuntu ibintu byaciyemo. Uyu mwanya mu kanya gato bagiye kwivuguruza bavuga ibindi bitandukanye n'ibyo. Ninde uraza kuzimiza runo ruzitiro? Ninde urarenga urukiramende? Ninde uraza kurunera kwishungura rishyizwe imbere yacu? Ngo nabonye abari bahagaze bashikamye bamaramaje. Mbese urahagarara mu bashikamye bamaramaje cyangwa mu kimwe urarunera? Ndagusabye uyu mwanya wongere utekereze ngo mbese ndarunera cyangwa ndarurenga ifaranga. Kambabwira umutego uhambiriye ku ifaranga. Kambaze kubabwira inyandiko zibanze. Paje 202 haranditse ngo nabonye ko Satani yategetse abamarayika be gutega imitego yabo cyane cyane abari bategereje kugaruka kwa Kristo kandi bagakurikiza amategeko yose y'Imana. Ngo hari hatezwe bande? Somye ngo hari hatezwe bande? Nabonye ko Satani yategetse abamarayika be, abadayimoni be, abamarayika be yabategetse iki? Ababwira gutega imitego yabo cyane cyane bakayitega bategereje kugaruka kwa Kristo, kandi abo bakurikiza amategeko y'Imana nibo bari bamaze gutegwa. Abategeye ku kirero. Kababwire urukiramende urarunera cyangwa urarurenga. Haranditse ngo Satani yabwiye abamarayika ko amatorero asinziriye. Ngo amatorero agenze gute? Ese wowe urakangutse muri iyi minsi? Wampa Imana ikagukangura. Kuki uyu mwanya wa none turi 51, ejo twari 70? Kuki uyu mwanya wa none turi 51, mu gitondo twari 34? Satani yarababwiye ngo amatorero asinziriye. Satani yajyaga gukaza umurego akongera n'ibitangaza by'ibinyoma bye, bityo bigatuma abasha kubaherana. Ugira ngo niko yabigenje? Reka turebe icyo yakoze rero. Yajyaga gukaza umurego agakoresha n'ibinyoma bye rwose kugira ngo abaherane. None yabigenze ati, yaravuze ati uwo ni Satani wivugira. Ninde uraza gutaruka runo ruzitiro urukiramende akarurenga atarunereye? Haranditse ngo yaravuze ati ariko agatsiko kubahiriza isabato twanga, kuko bakora ubudatuza baturwanya ndetse bakadutwara abayoboke bacu kugira ngo bakurikize amategeko y'Imana kandi tuyanga, nimugende mutere abatunze amasambu n'amafaranga gusindishwa no guhangayika. Ninde uraza gutaruka umuhangayiko ku murima we no ku nzu ye nziza ya etaje yari yuje mu mujyi wa Kigali, no ku nzu nziza yari amaze kuzamura ya kadasteri, isi yageraga ikayitangarira? Ninde muntu uraza gusigara ahagaze avuga ati ibi bimvuye mu myanya y'intoki? Urukiramende urarunera cyangwa urarurenga? Satani ubwe bimuva mu kanwa karavuga ngo nimugende mutera abatunze amasambu n'amazu meza gusindishwa. Ariko basindishwe n'iki? No guhangayika. Imihangayiko ibakubite hasi. Uyu mwanya ubwira abantu country living akavuga ati buse najya he nafite miliyoni zanjye 50. Kuko benshi bumvise country living nk'ahantu bakeneye kujya kugura imisozi bakayigarurira. Ni nayo mpamvu benshi bavuga ko nta cyaro kigihari, kuko bashaka aho bazajya bakagura hegitari. Uyu mutego ninde uraza kuwutaruka? Ninde urarenga urukiramende akarurenga? Satani ubwo arivugira ngo agatsiko kabubahiriza isabato twanga, kuko bakora ubudatuza bakaturwanya ndetse bakadutwara abayoboke bacu kugira ngo bakurikize amategeko y'Imana kandi tuyanga. Nimugende mutere abatunze amasambu n'amafaranga gusindishwa no guhangayika. Nimushobora kubatera gushyira urukundo rwabo kuri ibyo bintu. Ngo bakashyiraho iki? Nibashobora gushyira urukundo ku masambu no ku mazu no ku mafaranga, maze imitima yabo igakunda ibyo bintu. Reka mbabwire ikizabaho. Nimushobora kubatera gushyira urukundo rwabo kuri ibyo bintu, tuzaba tubifitiye. Bakunzi b'amafaranga ndabasuhuje. Bakunzi b'amazu meza ndabashuhuje. Ninde uraza kuzimiza runo rukiramende akarurenga akagwa inyuma yarwo akavuga ati ndagitsinze? Urukiramende karundura imbere yacu ifaranga. Iyo uvuze ibi bintu
abantu bahita batangira kureba abakire bakavuga ati twe turi abakene n'ubundi ntayo twari dufite. Rahira ko bavuze amasambu mufite ingana iki. Iyo uvuze ibi bintu bamwe bahita batangira gutungana intoki, buriya bariya ni abakozi bo muri banki bari kuvugwa, twe ntibitureba. Amazu kakazu kahita karuri kura gashyira hehe ko bikomeye. Nimugende mutera abatunze amasambu n'amafaranga gusindishwa no guhangayika. Nimushobora kubatera gushyira urukundo rwabo kuri ibyo bintu, tuzaba tubifitiye. Bazashobora guhamya ibibanezeza. Ngo bazahamya iki? Ubuhamya bwabo bizaba ari bibanezeza. Abavandimwe nshuti z'umusaraba, nimubatere gushyira urukundo rwabo mu bintu nk'ibyo bidashobora kubaha agaciro, maze ubuhamya bwabo buzasigara ari amafaranga gusa, imibereho izahinduka amafaranga. Ninde uraza gutaruka urukiramende ruri imbere yacu akarurenga akaruzimiza akagwa inyuma yarwo? Biragenda bite? Umva ijambo ryanditse, mushyira inzitwazo zumvikana zose imbere y'abafite ubutunzi kugira ngo babugundire. Inzitwazo ngo zimeze zite? Mushyira inzitwazo abafite amafaranga, abafite ubutunzi, zibe zumvikana kandi zumvikane neza. Igihe Imana ikangura abantu ngo bakore uyu murimo uheruka, bavuga bati nta myaka isigaye, abantu bari kwikuraho ubukungu bwabo, abandi bakabona ahubwo ni umwanya wo kurundanya. Nimubishobora, ndi gusoma inyandiko zibanze page 202. Nimubishobora, mutegeke ikijyanye n'amafaranga cyose, maze bitume abagabura babo bagira kurarikira no guhangayika. Ibi bizaca intege umurava n'ishyaka byabo. Mu Rwanda uko mushoboye kose, mutume kwifuza no gukunda ubutunzi bw'isi biba ari byo biyobora imico yabo. Igihe cyose bazaba bayoborwa n'iyi mico, agakiza n'ubuntu bizagwabira. Aho ninde uraza gutaruka ikibazo cy'ifaranga? Nyandiko zibanze niyo nasomaga page 202, ntabwo navugaga amagambo yanjye. Ninde uraza gutaruka urukiramende ruri imbere yacu rwitwa ifaranga, rwitwa ubutunzi? Ibyahishuwe igice cya 13. Ninde urazimiza urukiramende ruri imbere yacu rwitwa ifaranga? Ibyahishuwe 13 umurongo wa 16. Itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'abo umudendezo. N'abatunzi bavuzwemo. Ninde uraza kuzimiza ko abatunzi batezwe, abakene bavuzwemo? Ninde uraza kuzimiza ko ikibazo kiri imbere yacu n'umukene kimureba? Nubwo waba umukene ufite akazi utahamo, ufite imirima. Hari na benshi bahora bataka kari abakene bagahora batunga abandi intoki ngo abakire ni bariya, kandi bafite imirima n'ibikuyu, bafite inka, bafite amahene, bafite ibyo byose. Ninde uraza gutaruka urukiramende ruri imbere yacu rwitwa ifaranga? Tera bose aboroheje, tera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene, abo umudendezo n'ab'imbata. Reka nkubwire ko n'abakozi bo mu rugo bavuzweho. Amaye nkawe ko nta uraza gusigara. Ninde uraza gutaruka urukiramende ruri imbere yacu? Ibi baterera ikirere kugira ngo bashyirweho ikimenyetso mu ruhanga cyangwa mu kiganza. Umurongo wa 17 niwo nshaka cyane. Kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Kugira ngo atemererwa kugura cyangwa gutunda, ntabwo ndengaho. Reka mbabaze ikibazo cyoroshye. Iyo ugiye kugura ujyana iki? Ngo nguki? Iyo ugiye kugura cyangwa guhaha cyangwa ugiye kugurisha, ni iki baguha? Iyo ugurisha baguha iki? Ni amafaranga. Ifaranga, ikibazo cy'ifaranga urakinyura. Ni amafaranga. Murakoze. Reka mbabwire ko intambara isoza amateka y'isi, ku munota wanyuma ikibazo gikomeye tugiye guhura nacyo cyitwa ifaranga. None ko yaziritse benshi ku buryo n'uyu mwanya kubwira abantu ngo nyaboneka ari mubwirize mu buryo bushoboka. Abashoboye mufotoza inyandiko, abashoboye nimuhaguruke mubwirize urugo kurundi mutanga igitabo, abashoboye nimushakishe kuntu mwakora ibishoboka byose mukabwiriza ubutumwa aho mushoboye. Mbese ni bangahe mubona bari kwikuraho ifaranga bakavuga bati mureke tubwirize imitima tuyikize? Cyangwa ahubwo abantu benshi bazisho kugundira ifaranga ahubwo. Dusomye ngo habeho kuba
kubakundisha icyitwa ifaranga nimubishobora bizaba biryoshye. None ifaranga ritugeze hehe mu isaha iheruka amateka y'isi? Reka mbajyane mu gitabo, reka mbanze mpere ku ndirimbo tumaze kuririmba, indirimbo ya 11 Timukiza ngo ukurikire. Aho unshakira hose, aho ujya gukurikira mwami ngo ukurikire. Ko Yesu mu munsi mibereho ye, Yesu yigize aca mu bukungu. Nta nzira ya Yesu inyura mu ifaranga, inzira ya Satani ica mu ifaranga. Mukiza ngo ukurikire nubwo nta mafaranga ufite, ariko ngenze gute ngo ukurikire. Mbese urukiramende ruri imbere yacu rwo gukurikira Yesu, turi uruzimize cyangwa turarunera twisubirire kuroba? Umuririmbyi araririmba aravuga ati, nawe inzira yazitirwa rwose nkabona ubukungu burahagaze, nawe inzira yazitirwa rwose nkabona nako nahingaga baragatwaye, nawe inzira yazitirwa nkabona ubuzima bubaye bwa nta kigenda, naho yakukumuka naho nari mfite ndadukiya nkabona dushizeho. Ko wayinyuzemo mbere mbese yaramukukumukanye, nanjye nyicamo mfite ishime. Ninde witeguye gusimbuka runo ruzitiro akarurenga akagwa inyuma yarwo? Uyu muririmbyi aravuga ngo naho naterwa n'ibyago, ko mbona mu kibazo cy'ifaranga harimo n'ibyago no gukubitwa no gupfusha no kwirukanwa mu mirimo ndetse abantu bagafungwa, ninde naho naterwa n'ibyago nkageragezwa cyane, ko harimo kugeragezwa. N'indirimbo ya 11 ivuga ngo ngukurikire, ko harimo ibigeragezo kandi ikigeragezo gikomeye kiri imbere yacu ko cyitwa ifaranga. Kuko mu nama Satani ubwe ayoboye yaravuze ati, mutegere ku ifaranga ibindi mwe mubiretse. Nimushobora ikijyanye n'ifaranga iby'agakiza bazabivamo. Ubu benshi bategewe ku ifaranga, barabona ubuzima bushobora gukomera, bwakomeza bukajya imbere bakaba ibihanganje. Amadini arekuye ukuri kubera ifaranga, ndaje mbibereke. Ariko uyu muririmbyi aravuga ati, niyo byakukumuka nkageragezwa cyane ngaterwa n'ibyago, nawe mwami ibibazo bikaba byinshi wabinyuzemo, reka nge ngukurikire. Ninde uraza gukurikira Yesu uruzitiro akazimiza urukiramende ntarunere akagwa hepfo yarwo? Igice cya nyuma, niba unyobora mu ishavu, yo mu ishavu haba amafaranga se? Niba unyobora mu ishavu, niba nkena ubukene buvuzweho cyangwa ntabwo buvuzwe, mbese ko bigiye gukomera ibintu bigahinduka mu mutego karundura, urukiramende ruteye ubwoba ruri imbere yacu, ninde uraza kuruzimiza karurenga cyangwa uri burunere? Ibaza iki kibazo, ongera ugaruke mu bitekerezo yawe uvuge ngo ndahagarara hehe? Wigeze nawe kuba ruvumwa, mwami nanjye nkwikurikirire ngukurikize, mbese ninde uraza guhagarara mu isaha iheruka amateka y'isi? Faranga ahasozaho amateka y'isi. Reka mbabwire ibintu biteye ubwoba kandi bikomeye mutigeze mutekerezaho. Igitabo cya Danieli, Imana igiye kugaragaza amateka asoza y'isi, yamwerekeye ayo mateka yashyize mu muntu. Yari amateka, mwibuka inzozi yarose akabona igishushanyo kinini, murayibuka? Ntekereza ko abantu benshi babigarutseho kandi babirebera mu isaha ya gihanuzi. Umutwe wayo wari zahabu. Zahabu mu gihe cya kera yabarwaga nk'amafaranga. Ninde uraza guhagarara? Arangije kuki aya mateka yashyizwe mu gishushanyo cy'umuntu? Yari umuntu, kuki batashushanyije inka ngo yerekwe inka ifite umutwe wa zahabu, ahubwo akabyerekwa mu muntu? Kandi mu bihe bya kera babizi nk'uko mubisobanukiwe, hakoreshwaga amafaranga, niyo cyari ikintu kigendeweho. Mu gihe kijyanye no kugura, abantu batangaga zahabu nizo zatangwaga nk'amafaranga. Nta biceri byari bihari, nta n'inoti. Ndagira ngo babwire ko amateka y'isi duhagazemo, umuntu yagaragawemo n'amafaranga ku buryo mu bitekerezo byagomba kuba hatekereza amafaranga gusa. Ninde uraza kuzimiza uruzitiro? Ninde uraza kuzimiza karenga urukiramende rwitwa ifaranga? Yongeye kubyerekwa ari kubireba ayo mateka amanuka mu muntu, umutwe wari zahabu, ariko noneho uko agenda amanuka ageze mu gituza ngo wari umuringa. Hoho, ifaranga ritakaje agaciro. Mbese ari zahabu, ibuye rya zahabu n'umuringa igifite agaciro ni ikihe? Ni zahabu. Uko amateka agenda amanuka mu muntu, umuntu mu mutwe hagasigara ari amafaranga, umuntu agasigara atekereza ubukungu. Wavuga gufasha bikamurya, wavuga guhagarara bikamurya, wavuga ati nyaboneka tubwirize bikamurya. Mu muntu amafaranga asigara ari ikintu giteshwa agaciro, akagenda amanuka atagaciro buhoro buhoro, ariko umuntu wakiyakunze atayareguye. Nugera kunda n'ibibero, ibyo nabyo muzi cyari cyo. Turamanuka, umutwe wari zahabu,
ibi mu muringa hakazaho ibibero inda n'ibibero byari bikazaho, hakazaho amaguru yari ibyuma. Ndetse iyo tujya gusoza amateka y'isi, muri wa muntu watangiye afite umutwe utekereza zahabu, bisoza mu nzara ari ibyondo. Ntabwo mubona ko ubwami bwo mu isi busoreza mu muntu ibyo yahari agaciro nk'amafaranga byamaze guhinduka ibyondo. Kandi reka mbabwize ukuri, vuba cyane abantu bagiye kuyabona ko yahindutse ibyondo. Mu muntu rero ifaranga ryagaragaye guhera mu mutwe rikamanuka rita agaciro, ariko ntakomeze gukurikirana guta agaciro k'ifaranga. Ayo mabuye yose agatakaza agaciro kugeza ubwo bishoje ibyari amafaranga n'izahabu byahindutse ibyondo bivanze n'icyuma. Vuba bidatinze mugiye kubibona. Ninde uraza gutaruka uruzitiro ruri imbere yacu? Ko Imana yagaragaje ko mu muntu ikintu kizaba kirimo gikura ari ifaranga, guhera mu mutwe ukagera aho mu misozo y'amateka y'isi bishoje ari ifaranga. Mbese ninde uraza kuzimiza urukiramende ruri imbere yacu rwitwa ifaranga? Reka masomere bantu b'Imana igitabo cyitwa Uwifuzwa ibihe byose. Ku cyigisho twize, ni icyigisho twarakize rwose, ni icyigisho cya 12. Ariko reka masomere mu gitabo cya Soft kuri page ya 78. Kino gitabo cya Soft ni igitabo haranditse ngo umuntu natungwa n'umutsima gusa. Ahandi nekeza ko mu gitabo gisanzwe page 94 umuntu natungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Amen. Ninde uraza guhagarara agasigara akeneye gutungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Imana gusa, rikavuga ngo rya ukarya? Kandi reka mbabwire, iyo Uwiteka avuze ngo urarya pe, ubyemere cyangwa ubyange. Ubuse abantu babaye impunzi ntibafite ubwo buhamya ko Imana yabagaburiye manu, nta kintu bari bazi. Imana ikabereka ibintu bikomeye cyane, ikabagaburira, bakagaburirwa mu bihugu by'amahanga batazi uri kubagaburira ninde. Umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Kenshi cyane bikomerera umwigishwa wa Kristo gukorera Imana mu gihe arushaho kwita cyane ku mishinga ye ya hano ku isi. Igihe umwigishwa wa Kristo ayibyinjiyemo kabahagaze imishinga yo ku isi, ikibazo kigomba guhita kivuka. Ikibazo cy'ubukungu, ifaranga, ibibazo biravuka. Rero bigenda bite? Rimwe na rimwe bisa naho kumvira amategeko y'Imana asobanutse neza byazavanaho uburyo bwose bwo kubaho, ubuzima bugahita bushyirwa mu kaga. Nibyo bibaho. Ndi mu gitabo Uwifuzwa ibihe byose. Icyo gihe rero Satani azashaka kumwizeza ko ibyiza ari ukutita ku by'umutima namumwemeza. Nubona ubukene bugukubise uhita uvuga ati kakazi wajya kugasaba noneho. Nubona ubuzima bwanze uhita uvuga ati none wasubira muri buzima bwo gucaka ifaranga. Mu muntu guhera mu mutwe ni zahabu ikamanuka amafaranga atagaciro, ibintu byose bitagaciro. Umanuka amabuye yose yo ku gishushanyo Nebukadinezari yeretswe, umanuka uyareba neza, bimanuka bigenda bitakaza agaciro, ariko byose biri mu ishusho y'umuntu. Mu muntu guhera mu mutwe ukageza mu kirenge hose ibintu atekereza ari amafaranga. Icyo gihe rero Satani igihe abonye bashikamye ku Mana bavuga bati turahagarara, ikibazo nkiri kukubaza ari kivuga ngo ninde uraza kuzimiza urukiramende akagwa inyuma yarwo akarurenga cyangwa uri burunere. Icyo gihe rero Satani azashaka kumwizeza ko ibyiza ari ukutita ku by'umutima namumwemeza. Ubu benshi ndi kwigisha muri kwimyoza, ubu benshi bari kuvuga atari kwa mugana makinya y'amafaranga turayacahe. Umuntu wese arongera agasubira akavuga atari ko kakantu kose nkagura biragenda bite. Ibanga ryo gutura mu cyaro, ubijuru bari gukemura ikibazo, ariko benshi ntibabyitayeho. Ntacyo, nimukomeze mwange kubyitaho, ariko urukiramende uri imbere yanyu uri gutegura ukura ruzimiza cyangwa mu kimwe ukaza kurunera. Ni wowe ubitegura. Nababwiye ngo urukiramende ruba rushinze imbere, hari metero ujyamo, ukazituruka muvuduka, ukazana umuvuduko, ukaza wihuta, wahagera hafi yarwo ukamenya muri metero batarukiramo kugira ngo uruzimize. Benshi bari buze kujya kuzimiza barunera kubera ko batinze gufata intambwe bagombaga guheraho. Tura mu cyaro muvandimwe, tekereza uvuge ngo ni gute byagenda bite, birasaba iki kugira ngo ngere mu cyaro. Icyo gihe rero Satani ugeze mu cyaro atangira kukwereka ko bitashoboka. Ese ubuzima bwashoboka bute? Ese aho hantu wahabute? Akakwereka ko ukwiye kwanga iby'umutima ukwemeza. Ugahita uvuga ati udise mu cyaro ko twabonye naho habaye amahano mabi kurusha mu mujyi. Sawa, uretse rero. Ariko reka mbabwire inshingano ikomeye. Nyamara ku isi yose hariho ikintu gusa dukwiriye kwishingikirizaho, ni ikivuga ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibindi byose muzabyongererwa. Amen. Ndetse no muri ubu buzima
dufite ntabwo twungukirwa iyo tunyuranyije n'ubushake bw'Imana data wa twese wo mu ijuru. Reka mbabwire ko ifaranga rirakurura ukajya uhomba wari ufite n'amamiliyoni waranze kumvira umuburo w'Imana, ukazajya kubona ukabonera yoyotse ugacuruza forode ejo bundi yose bakayakwaka bakayagucamo amande bakanagufunga kandi utahagarariye Imana. Bantu b'Imana, mbese ibyo mvuga ndakabije cyangwa murabibona? Ndetse no muri ubu buzima dufite ntabwo twungukirwa iyo tunyuranyije n'ubushake bw'Imana data wa twese wo mu ijuru. Niba twarigishijwe kumenya ubushobozi bw'ijambo ry'Imana, ntabwo tuzakurikiza ibyo Satani atubwira ngo twishakire ibyo kurya cyangwa gukiza ubugingo bwacu. Aho icyo tuzibaza rukumbi ni iki ngo ni iki Imana yategetse? Hari Imana yategetse gutura mu cyaro? Sawa. Ni iki yasezeranije? Hari Imana yasezeranyije imigisha ku bantu bazumvira Imana? Tumaze gusubiza ibi bibazo tuzumvira itegeko ryose maze twiringira amasezerano y'agahozo y'Imana. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Bavandimwe inshuti z'umusaraba, dukeneye kumva icyo Imana yavuze, dukeneye gutekereza uruzitiro ruri imbere yacu, tukareba urukiramende ukibaza ngo ndarunera cyangwa ndarurenga. Ibyo rero ukeneye kwibaza bino bibazo ngo ni iki Imana yavuze kuri iri jambo. Reka ngusomera amagambo akomeye. Mu gihe cya nyuma cy'intambara ikomeye barwanya Satani, ndi kuri page 78 igitabo ni soft. Mu gihe cya nyuma cy'intambara ikomeye barwanya Satani, abazakomeza kuba indahemuka ku Mana bazavutswa inkunga yose yo mu isi. Ifaranga riravuzwe cyangwa ntabwo rivuzwe? Umutego uri imbere yacu, uruzitiro ruri imbere yacu, urukiramende rwitwa ifaranga, urarunera cyangwa urarurenga. Benshi n'ababwiriza butumwa benshi batinye kuvuga kuri iyi ngingo yitwa ifaranga rimwe. Mbese urarunera cyangwa urarurenga? Haranditse ngo rero mu gihe cya nyuma cy'intambara ikomeye barwanya Satani, abazakomeza kuba indahemuka ku Mana bazavutswa inkunga yose yo ku isi, kuko bazaba baranze kwica itegeko ry'Imana ngo bumvire ubutegetsi bw'isi. Bazabuzwa kugura no kugurisha no gutunda. Reka mbabaze ikibazo cy'amatsiko, iyo ugiye kugura ukoresha iki? Ifaranga. Ninde uraza kurusimbuka? Ninde urarunera? Maze ku iherezo bazategeka ko bicwa, ariko abazumvira bahawe isezerano ngo uwo ni uzatura hirengeye yikingira igihome cyo ku rutare. Haleluya! Amasezerano y'abana b'Imana biteguye guhagarara bakazimiza bakarusimbuka. Arahamye, arashikamye. Imana ihabwe icyubahiro. Reka mbabwire, ifaranga rimwe riri imbere yacu. Ninde muntu uraza guhagarara agashikama kandi akabasha gutsinda urugamba ruheruka amateka y'isi? Benshi baribaza bati mbese ibyo faranga byanditse ko nta bitabo tubona? Mujye mutinya, nta kintu Imana yahishe itorero ry'Abadivantiste umunsi wa karindwi. Duhagaze ahanyaho, duhagaze ku bihamya byanditse. Nshuti bavandimwe, nshuti z'umusaraba, mwe duhuriye kuri platform, bibaye ngombwa ko ngiye kubasomera igihamya Imana yatanze. Ndabanza mbaha amateka, ndabibashyirira kuri screen yanyu, namwe muraza kubyikurikira. Ndababwiza ukuri, muri bunezezwe no kubona ko nta muco Imana yigize duhisha. Ijuru ryateganyije ko ibintu byose tugomba kubimenya uko byakabaye. Icyubahiro kibe cy'Imana. Bavandimwe nshuti z'umusaraba, duhagaze ahanyaho mu isaha isoza amateka y'isi. Mbere yuko ngeraho rero, reka mbanze mbibutsa amateka. Nkunda amateka y'itorero ry'Abadivantiste umunsi wa karindwi, ndayakunda cyane. Iri torero ni itorero ryavutse mu buryo budasanzwe. Ni itorero ritabonetse abanyapolitike bicaye bavuge ngo ribeho. Ni itorero ritabonetse abantu bashwanya bakavuga ngo reka tugabane imigabane. Ni itorero ryavuzwe mu buhanuzi mu Byahishuwe igice cya 10, ndetse rirongera rivuga mu Byahishuwe igice cya 12 nk'itorero rigomba guhagarara mu mwanya ukomeye mu masoza y'isi. None iri torero Imana yavuzeho rishikamye rihagaze muri iyi saha, mbese uyu munsi mwaba muruza amateka yaryo mwamuyaze? Reka mbabwira amateka mbere uko ninjira muri iki kibazo. Ubundi ibintu turi gucamo byari biteganyijwe ko byagombaga kubaho na mbere. Reka mbabwire ko itorero ryaje gukanguka kuko General Conference imaze kuba mu 1963 hatangiye inkubiri zo gutangira kubwiriza ubutumwa no kuzenguruka isi ubutumwa bwiza bwigishwa. Ariko noneho biraza bigera mu 1885 gutyo na 6 na 7 mwisi hatera icyorezo cy'ubushita. Itorero ryari ryamaze kwitegura ko rigomba gutaha mu rugo rikagera i Kanani. Igihe icyorezo cy'ubushita cyateraga, Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zari zamaze gushyiraho itegeko ry'icyumweru. Amategeko arasinywa, byemezwa yuko amategeko y'icyumweru agomba kubaho. Urukumva ibintu byabereye mu gihe kimwe, ni mu myaka imwe. Mu gihe ibyo bintu bishaka gushyirwa mu bikorwa, nibwo hashyizweho amategeko mwabonye yakoreshejwe, amategeko agendanye no kwirinda icyorezo. Ashyirwaho icyo gihe atangira gukurikizwa, nibwo hajemo inkingo z'agahato, hajyaho zaguma mu rugo. Ibi byose mwabonye muri COVID-19 byakoreshejwe muri iriya myaka mu rwego rwo kurwanya
kurwana mu ntambara iheruka amateka y'isi. Isi yose yari yiteze ibigomba kubaho, ariko kubera ko itorero ryari rihagaze aho, nta muntu wari kujya mu ijuru atarihanye. Itorero ry'Imana ryagombaga kuba rifite ubutumwa bwuzuye. Mu 1848 Imana igenderera itorero, kuko ibimenyetso byose bibanziza kugaruka kwa Yesu byari bimaze kugaragara. Iravuga ati noneho rero reka mbaho ubutumwa mugomba kubwiriza isi yose, ubutumwa gutsindishizwa none kubwo kwizera. Nimubwire abantu kwihana, nimubwire abantu igihe kigeze, nimwereke abantu ibimenyetso bya Matayo 24, ariko ingingo igomba kuba iyoboye byose ni ingingo yitwa kwihana. Reka rero Imana ihagurutse abasore bayo, uwitwa Jones na Wagona, barahaguruka bajya mu nama mu nteko nkuru rusange cy'88. icya'88 bagezeyo bapresenta ubutumwa ijuru ryabahaye bwitwa gutsindishizwa none kubwo kwizera, nk'ubutumwa bwa marayika wa gatatu, kandi akaba ari wo mutima w'ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Barihagejeje, mwibuke ko ibimenyetso by'ibyorezo biri kuba, mwibuke ko intambara ziri kubaho mu isi zari zihari, mwibuke ko isi yari ifite ikibazo cy'icyorezo, hari agahato k'inkingo, mwibuke ko isi yari yashyizwe mu mazi abira, isi yari yamaze gutegura ifaranga rimwe kiriya gihe. Ibimenyetso byose byari biteguye. Niki cyabikomye mu nkokora kugira ngo itorero rikererwe? Abasore bamaze gukora presentation, itorero ubutumwa bwo gutsindishizwa n'umuntu kubwo kwizera ributera ishoti, ribona ni ibintu biturutse mu bantu baciriritse, si abantu bakomeye. Baravuga bati ubu butumwa ntabwo ari ubw'ijuru, ntabwo ijuru ryaba ryohereje ibi bintu. Aya, mureke dutekereze kuntu twateza umurimo imbere, dushakisha amafaranga, twigisha abantu amategeko. Ibi bintu byo gutsindishizwa n'umuntu kubwo kwizera bizatera ikibazo, bizatuma abantu bazabona ko kwizera Yesu badakeneye gutanga amafaranga, bazahita bahagarika kimwe mu 10 n'amaturo. Bagira iyo nkekera bavuga ati oya, aho kugira ngo tubure amaturo n'amafaranga kandi aryo bifasha umurimo kwaguka, mu by'ukuri batekerezaga umurimo ariko bakawutekereza mu ishyaka ritagira ubwenge. Biba biranze. Imana nayo ibonye yuko ibyo bintu byanzwe, abari batoranijwe kugira ngo bahaguruke baburire isi ko banze umuburo bagombaga kujyana mu isi, Imana itivuga ati rero ibi bintu, ibimenyetso nibihagarare, icyorezo kiracika. Icyorezo kimaze gucika, ibintu bisubira mu buryo, agahenge karaboneka. Guhera 1848 ibyo bintu byahagaze uko nguko. Ya mategeko y'icyumweru yose asubizwa mu kabati, arabikwa. Bijyanye no gukomeza impundura zari ziriho zirahagarara, kuko Imana ibonye ko itorero ritari ryiteguye kujya mu ijuru. Kamabwire ko ibibasa n'ibyo ngibyo twabyinjiyemo guhera 2019 mu mpera z'umwaka, twinjiye 2020 by'umwihariko. Isi yinjiye mu kibazo cy'icyorezo nk'icyari cyabayeho mu 1848. Ndagira ngo mbibabwire ibi bintu mujye mubyumva mu munyamateka y'Abadiventiste munsi wa karindwi. Isi yari yinjiye mu kibazo gikomeye cyane, yinjiye mu mateka. Isi mu kuzana icyorezo, ya mategeko yose yakoreshejwe mu kiriya mu 1877 kangahe gutyo, muri icyo gihe cy'icyorezo cy'ubushita, ayo mategeko yari yateguwe n'umupapa wari uriho, yarateruwe itazanwa muri COVID-19 uko yakabaye. Ntago mubibona? Ashyizwaho, ikibazo kiravuka, tubona ibintu bidasanzwe, abantu b'Imana barakanguka. Ariko nyuma y'ibyo bibaye, kubera ko itorero ryagombaga guhita ricikamo ibice bibiri, ibyo ngingo siyo nshaka kugarukaho, twagiye tuyivuga kenshi gahambaye. Ushaka kuyiga neza, some nyandiko zibanze page ya 74, kigintu cyitwa kwitegura imperuka, agombaga kubaho gutandukana, imigabane yagombaga kuba ibiri. Iyo ngingo siyo nshaka kugarukaho, ahubwo ndakira ngo mbereke ibyagombaga gukurikirana icyorezo kimaze kubaho. Nibwo amadini yarekuye kwizera, atangira gukurikira abanyapolitike. Gahunda za leta zinjizwa mu itorero tubireba. Aho wari uri warabibonye, nanjye narabibonye. Ntabwo turi kuvuga inkuru zabaye ku bandi, ni inkuru zacu. Ibyo byose ejo twagiye tunabiganira tubigarukaho. Hategurwa igikorwa karundura gikomeye cyo gutegurira abantu kwinjira ku rukiramende tugiye kujyaho, kugira ngo abantu bazarunyure munsi barunere. Hasohoka igitabo cyitwa Imana n'ikoranabuhanga. Igitabo kivuga yuko Imana yagiye ikoresha ikoranabuhanga, bararyogeza rwose, bavuga ko ntacyo ritwaye. Ibyo murabizi, havugamo byitwa za Bluetooth, ngo Imana ngo yajyaga igendera abantu bayo ngo ikoresheje nayo ngo nka Bluetooth. Ngo buriya ngo igihe Aburahamu ngo yajyaga gutamba umwana we, ngo ijwi rigaturuka mu ijuru, ngo ni nkuko telefone zikora, ngo ni Imana yahamagaye, ngo ni nka telefone.
ibyo bintu byose byasohotse muri icyo gitabo. Abantu kuko bamaze kwiyegurira isi basigara bashonyagiza bavuga ko ikoranabuhanga ntacyo ritwaye. Uyu mwanya iyi saha duhagazemo ikigaragara mu byigisho by'ishuri ryo ku isabato, narabibabwiye ejo twabigarutseho ndakomeza kubivuga, singira isoni zo kubihamya ibi bintu. Nibivuga yuko microchip izaza ari ikibazo cyo gukemura ibibazo by'uburwayi, izaba ibitse amakuru yo kwa muganga, k'ibyo ntawo bihuriye no kuramya, ndetse bagera ku rwego banga kuvuga mu izina itsinda ribiri inyuma ryitwa Illuminati, baravuga ngo ni itsinda ry'abamurikiwe n'umucyo mwinshi, ngo niryo ngo bavuga ko riyoboye ibintu, ngo kandi ibyo bintu ngo mu by'ukuri ngo ikibazo tuzahura nacyo ni ikibazo cyo kuramya. Abafite ibyigisho by'ishuri ryo kwisabato bw'igigisho cya 11 bagisome. Ntabwo bigarukiye aho. Mbese umuteguro uri gutegurwa mu ifaranga n'uwuhe? Kuko ifaranga ribyo rigomba gukoreshwa mu buryo bw'ikoranabuhanga. Mbese inyandiko zatubwiye iki kubijyanye n'ikibazo cyitwa ifaranga kiri imbere yacu? Urumva ko abari ubwoko bw'Imana bari gutegurira isi kunera uruzitiro, kunera urukiramende, kandi aribo bagombaga kurangurura bagashyira hejuru bakarangurura. Nshuti z'umusaraba, abana b'Imana, nimushyire hejuru rero dutake tuboroge, turirira Imana kubera ko tubigeze habi. Nicyo abayuda bakoze babonye amahano nk'aya ari kuba mu gihe cyabo. Esther, subira muri Esther. Abayuda igihe babonaga ibintu nk'ibi bibaye byagenze bite? Esther igice cya 4. Esther igice cya 4. Abayuda babonye amahano aguye mu isi, bakabona gupfa gushyizweho. Ndagira ngo babwire ko ahangaha urupfu rurahari kandi rurishuwa. Reka turebe Esther igice cya 4. Abayuda barizwa n'itegeko ry'umwami babibwira Esther. Handitse nguki, nuko Morodekayi amenya ibibaye, ashishimura imyambaro ye, yambara ibigunira, yitera ivu, arasohoka ajya mu murwa hagati, araboroga, ataka ijwi rirenga ry'umubabaro. Mbese abataka uyu mwanya bari hehe? Ko tubona bake aribo bari kuboroga bagashyira akaruru k'umunwa bakavuga amahano ari kugwa. Mbese ba Morodekayi b'uyu munsi wa none bari bashobora kujya ku karubanda, kuko amadini yanze kuvuga abwiye abantu ko microchip ntacyo bitwaye. Ninde uraza kuboroga gataka akavuga iby'isa iheruka? Nicyo abayuda bakoze, baratatse baraboroga. Hakurikiraho iki umurongo wa 2, ajya imbere y'irembo ry'umwami, kuko ari ntawo bashaga kurinyuramo yambaye ibigunira. Ni bande biteguye guhagarara ku ngoro y'inteko zishinga amategeko? Ni bande biteguye kujya ku karubanda bakabwiriza abakomeye bo mu isi, bakababwira ati ibi biri kubaho n'amahano isi irarangiye, igisigeze ku musozo? Ninde? Nimureke rero abambaye imbaraga y'Imana bazusimbuke barurenge igihe abandi barunera. Ninde uraza gutaruka uruzitiro? Ninde urataruka urukiramende ntarunere akarurenga akagwa inyuma yabo? Mwiteguro nkenerwa. Abantu b'Imana bakeneye kuboroga igihe babona amahano ari kuba mu isi. Umurongo wa 3, kandi mu bihugu byose aho itegeko n'iteka by'umwami byageraga, habagaho umubabaro mwinshi mu Bayuda. Mbese Abayuda bababazwa n'iki kintu kiri kuba mu isi? Bari hehe ngo bagire umubabaro? Bayuda bagendaga bate? Bakigiriza ubusa, bakarira, bakaboroga, kandi benshi muri bo biryamiraga hasi mu bigunira no mu ivu. Mbese uyu munsi wa none ibitondo byo gusenga bihagaze bite? Ibihe byaje byo kuba imbere y'Imana bimeze bite? Mbese ninde uraza gusimiza uruzitira akarurenga akagwa inyuma yaho? Ninde uri gukomera akaboroga kugira ngo akize ubugingo bwa bene wacu bagiye kurimbuka? Bavandimwe nshuti z'umusaraba, igitabo cya Esther kirarenze. Ni igitabo gihambaye. Ubu mu isaha yo gupfa kw'Abayuda, ubwoko bw'Imana bukwiye kuba buboroga, kuko twamaze kubona aho ibintu bihagaze. Nshuti z'umusaraba, tugeze mu isaha ya nyayo rero. Tugeze ahanyaho. Imana irabireba iravuga ati ntacyo nzakora ntayishuriye abagaragu banjye. Ubu mu madini barabwirwa ngo ikibazo tuzahura nacyo ni dimanche, ifaranga rimwe si ikibazo, amafaranga ntagiye tutayakeneye, ahubwo nimwinjire mu ikoranabuhanga, imibiri yanyu izo puce electronique cyangwa izo chip bazabashyiramo ntacyo zitwaye. Ibyo bintu ikibazo tuzahura nacyo ni ikibazo cyo kuramya cy'amategeko y'Imana, ni ikibazo cy'isabato. Ibyo muzabibona tuzababwira. Ni bande uyu mwanya wa none? Reka mbabwire, iyo udategura gutsinda utegura gutsindwa. Igihe nta mwiteguro wo gutsinda ufite, uruzitiro ruri imbere yawe, urukiramende rurashinze, warangiza ukihagarara munsi y'uruzitiro bati ngenda ruzimiza, ringashageze sinda ruzimiza. Reka umwiteguro ukeneye mbere yo kuzimiza uruzitiro, ugasubira inyuma gakeya, ugaturuka hari haruguru, ukitakuma, ukavuga ati uyu ni wo mwiteguro nkeneye, reka muruduke muzemize. Mwabonye ko Imana yatanze agahenge kugira ngo tubone uko duhagurukana inkubira, ahubwo tubwiriza abantu maze dukize imiryango y'abagiye kurimbuka. Kuki abantu bavuga ko ibi bintu ntacyo bitwaye?
twagakwiye kugira agahinda tukarira tukaboroga ku bwa bene wacu n'imiryango yacu igiye kurimbuka ikazira yuko abantu b'Imana bagombaga gukomera bakaboroga badashaka kuvuga. Ntabwo mbyumva. Ntabwo kikira umuntu wagiye kuruhimba akavuga ngo ubutinganyi n'icyaha nk'ibindi. Si kikira umuntu ugiye kuhagarara imbere y'abizera akababwira ko ibibazo byo kubashyiramo ibyuma mu mubiri, computer ikajya mu mubiri, ntaho bihuriye no kwizera. Abavandimwe, kuki ubwoko bwanjye buri mutse buze kutagira ubwenge? Hoseya ndababara igice cya 4. Hoseya, ubwoko bwanjye umurongo wa 6, ubwoko bwanjye burimbutse buzize kutagira ubwenge. Ubwo uretse ubwenge nanjye nzakureka we kumbera umutambyi. Imana ntishobora gukomeza gukorana n'abantu bajarajara badafite aho bahagaze. Ninde uraza kuzimiza uruzitira karurenga akagwa inyuma yabo cyangwa uri burunere? Kibazo cy'amateka y'isi gishoreje mu ifaranga, byamaze no gutagaciro, byamaze guhinduka ibumba, ariko abantu bagakomeza bakizirika ku ifaranga rigiye gushira. Ubwoko bwanjye burimbutse buzize kutagira ubwenge. Ubwo uretse ubwenge nanjye nzakureka wo kumbera umutambyi. Ubwo wibagiwe amategeko y'Imana yawe nanjye nzibagirwa abana bawe. Aho rahira, ninde uraza kuzimiza agashobora gukiza umuryango we? Kuki ibi bintu tubivuga bakabona turabasazi? Nawe waragize ugaceceka. Reka nkwereke icyo Imana yavuze kwiri faranga. Ifaranga rimwe riranditse, igitabo cyitwa Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ibihamya kubagabura n'ababwiriza butumwa bwiza. Ngiye kubasomera mu gitabo cy'icyongereza, ngiyo screen mubasha kuyireba. Ariko iki gitabo Mana yanjye, uwaduha amahirwe kigasohoka maze tukagicapa nabibura aya magambo tukayandukura tukagenda tuyamanika basi ku muhanda yaba byashobokaga. Kuki abantu babuze ubwenge ngo amafaranga ngo ntacyo, ngifaranga ngo ntacyo rivuze mu buhanuzi bw'isaheruka? N'ikene na White yabwiwe. Reka mbabwire, aya magambo ndayasoma uko yakabaye maze turebe umwitangirizwa uri imbere yacu, turebe urukiramende rwamaze gushingwa, wibaza ikibazo ngo mbese ndaruzimiza cyangwa ndarugwaho. A warning against the political entanglement. Umuburo ukomeye ugamije kurwanya ibibazo bya politike byinjira mu isi. Ndagira ngo mbabwire ngo nkuko nababwiye amateka y'icyorezo cy'ubushita, uyu mwanya byagombaga kuba kiriya gihe cya 885 8 ibyo bintu byahise bigaruka mu gihe tuhagazemo. Nitwe tugomba guhagarara tukavuga ibyo bintu. Handitse iki? I have a word to speak to our brethren who shall assemble in conference in 1897. Fiti jambo, fita amagambo chaka kubwira bene data b'abayobozi bazahurira mu nama ya conference mu 1897. Ntabwo n'umwaka. Mu mwaka icyorezo cyariho hagombaga kubaho inama y'inteko ya general conference. Noneho muri iyo nteko kandi agira ngo mbibutse ibintu bikomeye. Mwabonye ko ku cyorezo n'ubundi byashoje habaho inama ya general conference ivuga ko ibi bintu. Ntabwo mwabibonye. Mwabonye ko icyorezo kigenjeje amaguru make ibintu bisa n'ibigize ko habayeho inama yagombaga kwiga ku kibazo kiri mu isi. Ibibazo bya COVID-19 byavugaho ngo ni mureke ingingo twe kuyivugaho. Ibintu birasa n'amateka, ni parallelism, biri parallele uko byagenze n'uyu mwanya ko bigenda. I have a word to speak to our brethren who shall assemble in conference in 1897. Fita amagambo cyakubwira bene data b'abayobozi bazahurira mu nteko nkuru rusange mu 1897. Iyi ni inyandiko yanditse 97 ahita babwira aya magambo ijuru ryamugendere mubwira ati ibibazo biri kuba mu isi birazwi, ntabwo ari ibintu bishasha. Ubu ibintu bigiye kubwirwa ni byacu. The present financial controversy. The present financial controversy has been presented to me as one of the Satan's masterpieces of the last days. Ifaranga, ikibazo cy'ifaranga kiri mu isi kiri kuvugwaho kigakwirakwira cyagaragajwe imbere yanjye nk'igikoresho cya Satani kigomba gukoreshwa mu minsi y'imperuka. Ngo gikoreshwa ryari? Hariya turi mu minsi y'imperuka. None kuki ibi bintu abantu badashaka kuvuga ko ikibazo cy'amafaranga cyavuzwe kijyanye n'amafaranga? Haranditse ngo there is a power moving from beneath which is after the working of the great enemy. Hari imbaraga z'umubi, imbaraga za Satani zituruke kuzimu ziri gukorera inyuma y'iki kibazo, nizo zishoreye kino kibazo cy'ifaranga. I suppose our own people would step softly
and move very guardedly and keep themselves aloof from all of this new issue regard to the circulating currency. Aravuze ngo, reka wumva amagambo avuze, ndabona ko ubwoko bw'Imana, abantu bacu, our own people, abantu bacu abadivantiste umunsi wa karindwi, bakwiriye kwirinda bagatera intambwe bitonze, bakagenda birinze, maze bakirindira kure ibyo bibazo bijyanye n'ifaranga birimo gukwirakwira mu isi, ntibabyivangemo. Ubuse barabyivanguramo, bamaze kuvuga ko bizabikoresha system microchip izakoresha iryo faranga. Suko umuntu azaba yamaze guhuzwa n'ikoranabuhanga, abantu bamaze guhabwa irangamuntu y'ikoranabuhanga, sibyo bintu bigomba kubikora se? Suko abantu bagomba kubwirwa se ngo batange ibiganza, batange n'indoni z'amaso, babafotore, nibarangiza ibyo bintu bizaba bizakoreka kandi amafaranga uzasigara ubona byemeye. This is not of the devising of God. Ntabwo ibi ari Imana ibiyoboye. The changing of the circulating currency, ibi bintu byo guhindura ifaranga ntabwo biri mu mugambi w'Imana. Aho ni ibiki biri bube rero? What will it affect? Mbese ibi bintu bundi bizatwara iki? Kibazo cy'amafaranga kizabatwara iki gihuye n'agakiza kandi? What will it affect? Ndi kubasomera igitabo cyitwa Testimony to Ministers and Gospel Workers, ndi kuri page ya 522, ndi gukoresha books iboneka ku buryo bw'ikoranabuhanga. What will it affect? Mbese bizatanga iki cyangwa bizatwara iki? It will cause a state of the things that will bring oppression to the poor. Ibi bizatuma abantu bahindura abandi inkorera gahato, abakene bazahinduka inkorera gahato. Nabyumvise? Oppression rizazana ubucakara. Abantu bagiye guhinduka abacakara b'ifaranga, kumwe yabyeretswe guhera mu mutwe ukageza mu birenge ari amafaranga kandi yamaze gutakaza agaciro. Abantu bazasigara umuntu ari ifaranga gusa. And create a great distress, kandi bizazana umubabaro mwinshi ku isi. It is one of the devil's scam. Ni ikintu Satani ashoreye ni uciyoboye. And I thought about those who believe the truth would not be deceived in the least degree upon this matter. Nasabye ko abantu b'Imana bagakwiye kugira ibitekerezo bijijutse kuri iki kintu, ntibayobye ntibabeshwe ku kibazo kijyanye n'amafaranga. But within the years of 1896, matter have been presented to me which have made me tremble for our people. Reka mbabwire, nyamara mu mwaka w'icyamagana 1996 iki kibazo Imana yakizanye mu maso yanjye irakinyereka, maze ibyo nabonye bintera guhinda umushyitsi. Nibiki yabonye rero? Yabonye bazigisha ko microchip nta kitwara ikibazo cy'ubuvuzi. Yabonye ifaranga ari ntawe gaciro. Yabonye ibi bintu bishyizwe ku ruhande maze mu kuri kw'abadivantiste kurabura. Nibiki yabonye? I have been where I had a conversation from those in the position of trust in our institution, and there was a great warmth in controversy over the different positions taken. Nabonye bene data b'abayobozi bafite imyanya ikomeye mu itorero ryacu bari mu biganiro, bafite imyanya ikomeye bari mu biganiro, bari bafite impaka barwanya kwitandukanya n'ibyiri faranga. Yarabweretswe ko bazahajya mu mwanya w'amafaranga rwose. Yabonaga barwanya kwitandukanya n'isi, akabona baravuga ati ariko amafaranga azatwaye iki? Yarababonye, araberekwa. The light given me was, this is the policy Satan has arranged to bring distress. Nareretswe iteka yanyeretse ko aya ari amategeko Satani azanye, kandi aya mategeko ari buzana umubabaro uteye agahinda ku isi. Aho ariko abandi bakavuga ngo ntacyo bitwaye. Yaberetswe bavuga, bene data b'abayobozi baravuga ati ikiganiro bari barimo bene data b'abayobozi b'abapasitoro, b'abakuru b'ibigo by'amashuri, abakuru b'amavuriro, abadokteri bakomeye b'intiti, bari barimo biganirira. Imana yabimwereye bamweretse barimo baganira bavuga bati amafaranga ntacyo atwaye, iki kibazo ntacyo gitwaye, amafaranga asubundi azahurira no kwizera kwacu, kende tuzahangana n'itegeko ry'icyumwe. Ngibi yarabyeretswe. Umuntu uvuga ko Imana itigeze isobanura ntacyo Uwiteka Imana izakora itabanje guhishura abagaragu bayo ibihishwa byayo. Iki gitabo cyitwa Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ibihamya ku bagabura n'ababwiriza butumwa bwiza. Will we know how we may best please the Savior? Mbese twaba dusobanukiwe nuko dukwiye guhimbaza Imana cyangwa guhesha Imana icyubahiro, umucunguzi wacu? It is not engaging in political speech. Ntabwo ari ukwivanga muri gahunda za leta z'isi, either in our out of pulpit. By'umwihariko no hanze y'uruhimbi rwacu ntabwo tugomba iki kibazo cya politike kucinjiramo. Mwaretse abanyapolitike bagakora ibyabo, mwaretse abahagarara aho bahagarara bakabikora, ariko se ko namwe muba mwahindutse bo nyine muregira ngo bigende bite?
it is in considering with fear and trembling every word we utter. Twagakwiye guhinda imishitsi tukagira ubwoba ndetse tugahinda umishitsi biteye ubwoba kubw'ibibazo turi guhura nabyo. Umva kuntu handitse, where the people assemble to worship God, let not a word be spoken that shall divert the mind of the great central interest Jesus and himself crucified. Mureke aho duteraniye nk'ubwoko bw'Imana, ni mureke aho duhuriye nk'abana b'Imana turamya Imana, ntihagasohoka ijambo na rimwe rigomba kuguza rikarangaza intekerezo ridukura mu kuramya Umukiza. Nta soni microchip. Abantu baje kuramya Imana bifatiye ikibazo cy'icyaha, bari kubasaba Imana imbabazi ngo ibahagarike mu isaheruka, uruzitiro uri kubabwira kuntu bazarunera, babwira ko ifaranga ntacyo ritwaye, ko microchip igomba kujya mu mubiri. Reka mbabwire, ninde uraza guhagarara imbere y'ikibazo gipresentwe cyangwa gishyizwe imbere yacu? Urukiramende ruri imbere, urarunera cyangwa urarusimbuka. The third angel's message is to be our burden of warning. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu nibwo butumwa bugomba kuba buri ku bitugu byacu. Haleluya. Microchip igeze mu butumwa bwa marayika wa gatatu gute nk'ikintu tugomba kubwira abantu ko ntacyo gitwaye. Hasoni bantu b'Imana, dukeneye gutaka, dukeneye kurira ubutumwa bwa marayika wa gatatu, tukarangura twabwira abantu ngo umuntu naramye inyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga no ku kiganza. Kuki abantu badatekereza ngo kubera iki ukeneye gufotorwa imboni z'amaso ukanafatwa ibiganza? Nta muntu ushaka gutekereza ibyo bintu. Ngimhanga ngo ni uruhanga ngo ni ibitekerezo, ikiganza ngo nakazi ngo ni imikote. Abantu bazahatirwa kuramya icyumweru kubera ko ku kazi bazabirukana ngo naho bigarukira, ugasigara utabona ko isi nayo iri kuvuga ngo mu ruhanga cyangwa ku kiganza. Kuki ijuru ryatanze ubusobanuro? The burden of our work is preach the word. Umutwaro w'umurimo dushoreye nukubwiriza ijambo ry'Imana. There are those who have an experience of preaching, laboring for salvation of the soul from whom Christ has given his precious life. Hari abantu benshi bamaze gusobanukirwa, bafite ubunararibonye mu bijyanye no kubwiriza agakiza ka Kristo Yesu. The work is the special enterprise to engross everyone who feeds the flock of God. Uyu murimo ni umurimo udasanzwe wo ko umuntu wese uri mu mukumbi w'Imana agomba kubagaburira umukumbi. It is a time now where voice will be heard. Iki nicyo gihe cyo kumva amajwi maze akavuga ngo here ni mwumve. Dukwiye kubwira abantu ngo ni mwumve. Inshuti z'umusaraba, nimubwire abantu ngo mwumve, nimufate ikigisho mu gisangiza abantu, nimufate ibi bihamya mu bihereza abantu, maze mubabwire ngo ni mwumve cyangwa murorere. Iki ni igihe cyo gutanga umuburo ku isi. Bavanywe inshuti z'umusaraba, ninde uraza kunera uruzitiro, ninde uraza gusimbuka urukiramende akarurenga, ninde uri buze kurunera? K'ibintu mbona byakomeye imbere yacu. The work is special enterprise to engross everyone who feed the flock of God. It is a time now when the voice will be heard. Here, this is the way, walk in this path. Iki ni igihe cyo kumva ijwi, kandi iryo jwi mukaryumva rivuga ngo nyuri iyi niyo nzira tuguye gucamo. Ni bandi umwanya bashishikajwe no kuvuga ngo dukeneye kumva ijwi ry'Imana ritubwira aho duhagarara. Kuki abantu bari kuzanirwa ibyo kurya batagombaga kurya? Inshuti z'umusaraba, duhagaze habi biteye ubwoba, ariko abantu bashaka kumva. He that follow me shall not walk in darkness. Yesu we arivugira ati, Yesu aravuga ati, unkurikira wese ntazigira agenda mu mwijima. The savior of our soul, it is to be our personal work. Mu murimo w'umukiza, the saving of souls, umurimo wo gukiza imitima, is to be our personal work. Niwo murimo tugomba gushyira imbere, from which nothing is of sufficient moment to divert the mind. Nta kintu na kimwe gikwiye gukura ibitekerezo byacu ku murimo nk'uwo ngo dukure intekerezo zacu kuri Kristo. Christ came to nothing is of sufficient of moment to divert mind. Christ came to our world to save souls. Nari nsomye nabi. Kristo yaje mu isi kugira ngo abashe gukiza imitima. To diffuse light. Yazanywe no kugira ngo atange umucyo amid the moral darkness. Kugira ngo umucyo we ubashe gukwirakwira mu isi yamaze kwangirika, yamaze gucurwa n'umwijima. A living voice is heard. Ijwi ry'ukomeye riravuga, rikumvikana, rikavuga riti, I'm the way, the truth and the life. Ati ninge nzira n'ukuri n'ubugingo. Inshuti z'umusaraba, hahirwa abakurikirira ijwi, hahirwa bari kumva ntama w'Imana bararika. Ninde uraza kuzimiza uruzitiro akazimiza n'urukiramende akarurenga akagwa inyuma yarwo? Mbese ko benshi bagiye kurunera baravuga ko ari Abadiventiste umunsi wa karindwi, biragenda bike? Reka tureze kuri aya magambo. Let politics alone. Ndi kuri iyi page, igitabo ni Testimony to Ministers and Gospel Workers, ibihamya ku bagabura n'ababwiriza butumwa bwiza. Biravuga ngo let politics alone. Ni mureke politike zibuko nguko ntaho muhuriye nazo. Niki? I was surprised.
As I saw men who claim to believe the truth for this time, all excited in regard to matters which led to the Lord Jesus and eternal interest. Murebe kunira ijambo ryanditse babasha kureba kuri screen zanyu. Haranditse ngo natangajwe cyane igihe nabonaga abantu bavuga ko bizera ubutumwa bwa marayika wa gatatu kandi bibateye ishema batangajwe n'iki kibazo. Mbese which led to the Lord Jesus and eternal interest. Mbese iki kibazo cyari kibatangaje kibahangayikishije cyari ikibazo cyo gukiza imitima ya Kristo, cyari ikibazo cyo gutangaza Kristo. Igisubizo kihanditse ngo ni oya. Ifaranga ryo ryabatwaye umutima. Oya, ntabwo ari cyo. But they seemed to be wonderfully excited in regard to the currency. Ibitekerezo byabo byari byamaze kwinjira mu ifaranga rimwe. Some ministers were distinguishing themselves by weaving the subject into their discourse. Ababwiriza benshi, abavuga butumwa benshi, abari mu murimo benshi bari bamaze gukuraho kino kibazo, bamaze kukivanamo, maze batangira kuzana impaka. Impaka zigomba kuvuka. They were excitably involving themselves, taking side in regard to the question that the Lord did not lay upon them the burden to engage in. Bari bamaze gufata uruhande bagomba guhagararamo rwo kuvugira ibya Satani. Bari bamaze guhagarara ku ruhande ijuru ritigeze ribashiramo kuvugira. These persons bibintu yarabyeretswe, ntimubone babishyira mu bitabo gire ngo ntiyabyeretswe ko bigomba kubona abavugizi. These persons seem to have a large share of self-sufficiency. Aba bantu bari bameze nk'abantu bafite bakeneye imigabane kugira ngo babashe kwihaza inda, bihaze igifu cyabo gitera imbere. But they themselves really did not know what they were advocating. Ariko nyamara bari bameze nk'abatazi ibyo barimo bavuganira. Bari bamaze guhagarara mu ruhande rwa Satani. Nshuti z'umusaraba, nta kijuru ryaduhishe. Ibintu byose biranditse. Abavugizi bibi bintu bya Satani barahari. Noneho Imana iri kuguhamagara ngo noneho nawe umuvugizi w'iby'Imana. Haleluya. Ninde uraza kuzimiza runo ruzitiro? Ninde uraza kuzimiza urukiramende akarusimbuka agataruka binyuze mu mwiteguro wa none wo gushaka Imana bigishoboka kwibonwa? Uyu mugoroba nshuti z'umusaraba, reka ngusomere ijambo ry'Imana tugiye gusorezaho. Tugiye kwinjira mu mubabaro uteye ubwoba. Tugiye kwinjira mu isahirura. Abaroma igice cya 12. Mbese urazimiza ninde? Umuteguro ufite wo kuzimiza uruzitiro ukarurenga ukagwa inyuma yarwo, ukarenga urukiramende utarunereye. Nuwe muteguro ufite? Abaroma 12:1. Nuko bene data, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye Imana harwe icyubahiro. Imana iri kuturarikira kuyegurira imibiri yacu ngo ihinduke ibitambo. Reka mbabaze, mu gihe cya kera washoboraga gutamba igitambo cyakomeretse? Washoboraga se gutamba igitambo kirwaye? Mbese uyu munsi wa none watamba umubiri ku gicaniro, umubiri wamaze kuba computer bashyizemo microchip, uwo mubiri bakaba ari kukontrola uko bashaka? Mu ndebere ibitambo abantu bagiye kujya basenga bavuga ati tuzanye ibitambo by'imibiri yacu, ari computer zaje gusenga. Nibiki mutabona? Kandi nimwishushanye n'abiki gihe. Igihe isi hagurukiye amafaranga, ntabwo dukeneye kwishushanya abavandimwe. Igihe isi hagurukiye bigezweho, dukeneye kwirinda. Nimwishushanye n'abiki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya. Haleluya. Kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Imana irashaka ko twitanga byuzuye. Imana irashaka ko duhagarara ibijyanye n'ikibazo cy'ifaranga kiri imbere yacu, ubukungu, ibyo byose tukavuga tuti ubu noneho nta cyanye ngifite, byose namaze kubiragiza mu biganza bya Yesu. Iyo usomye umurongo wa 14 nshaka gusorezaho, uravuga ngo aba barenganya mu basabire umugisha, Imana ihabwe icyubahiro. Ni bande biteguye gusabira umugisha babakubita inki? Bakagufata bakagusya ariko ukavuga ati Mana we ntibazi icyo bakora. Nimwibuke Stefano, mwibuke mu ntwari za kera, mwibuka babaye mu mateka y'isi. Ni bande biteguye guhagarara bakarangurura kandi bakavugira Yesu, maze iyi nkuru ikagera ku bantu k'abantu bakeneye gusabira n'ababarenganya. Ababarenganya mu basabira umugisha, mu basabire ntimubavume, mwishimane n'abishima, murirane n'abarira. Ni bande biteguye kujya kurirana n'ababuza imiryango yabo kubera ko bamaze kuyinyonga. Ni bande biteguye kujya guhumuriza imitima ibabaye, bakababwira ati nimukomere mujye mbere, nimushikame nubwo abanyu bageze muri gereza ariko ntimuze kurekura Yesu.
ijuru riraturarikira ubumwe bwuzuye bwo mu bana b'Imana. Imana y'amahoro itwuze ubuntu bwayo, Imana iduha umutima mushya, Imana iduha ibyiringiro bishyitse. Ubwo turi mu isaha y'umwiteguro wo kuzimiza, Imana ikaba iduhaye amahirwe yo kugira ngo twebwe abasigaye nk'itorero rizima rigihagaze ku rufatiro. Ubwo Imana iduhaye kurarikira ubwoko bw'Imana guhaguruka bukamagana ibiri gukorwa mu isi. Reka ngusabire ngo Imana ikuzuze imbaraga zayo, Imana iduhe mwuka wera. Iyi minsi 90 duhagazemo, reka mbabwire, nishaka ishire irangire, niyo yarangira none twavuga ngo ibyacu birashoje bishyizwe heherezo, ariko usigara uhagaze mu gikingi cya Emmanuel. Nibyo ngusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu, amen. Mureke dupfukame maze dusenga Imana. Imana ikomeye, gitare cy'agakiza kacu, nta handi dusigaje ibyiringiro uretse muri wowe. Abisi bamaze kutuvaho, abavandimwe baraturekuye, tugushimiye ko udashobora kuturekura. Turashaka guhagarara dufite ibyiringiro bitsitse imitima, inkomangiro yacu igashikama. Turashaka guhagarara aho abatuye isi badashobora guhagarara keretse abatuye muri wowe. Tumanitse amaboko tukwegura imitima yacu. Urugamba ruri imbere yacu kandi urukiramende rwamaze gushingwa, igisigaye nabagomba kuzimiza. Tugusabye umwiteguro muzima. Banza icyaha mu bugingo, banza dukureho inkubiri yo guhora dushaka iby'isi tukananirwa kugushaka. Tuye kugushaka bigishoboka kubonwa. Uyu munsi wa none ubwo tukwitakiriyeho twiyegamijeho, tukaba tuje mu gituza cyawe, utwakire nk'abana bawe. Uduhe imbaraga ya mwuka wera, uduhe kuvuga dushize amanga, uduhindura abana bawe byuzuye. Nibyo dusabye Imana twizeye kubiduhera ubuntu mu nshuti yacu Yesu Kristo, amen, amen. Begiteraniro ryiza pe rigiye kubera iwacu mu ijuru, jye ndarikumbuye. Uwo munsi uzabara umunsi ukomeye, abana b'Imana turi kuva mu mihanda yose, benshi bazaba barasinziriye, maze natwe duhindurwe. Tuzatinya urupfu mubyimba tuti, kunesha kwawe kuri he, urubori rwawe ruri he. Hazaba hari umunezero, tuzaza tuzategeka umusanganira, igere iwacu heza. Hirya y'izuba hirya y'inyenyeri niho twateguriwe. Tuzaza tuzategeka umusanganira, igere iwacu heza. Hirya y'izuba hirya y'inyenyeri niho twateguriwe. Abakecuru rukukuri, utubando bazatujugunya. Abasaza b'abanyantege nke bazasimbuka nk'imparage. Ibirema byose, abarwayi bose, uwo munsi tuza bisezeraho kwizira iwacu, ahatazaga umubabaro. Tuzaza urwategeka umusanganira, twigere iwacu heza. Hirya y'izuba hirya y'inyenyeri niho twateguriwe. Tuzaza tuzategeka umusanganira, twigere iwacu heza. Hirya y'izuba hirya y'inyenyeri niho twateguriwe.
itandukaniro ritigeze kuba mu isi. Yesu azatureba n'imbabazi, maze aduhe kuruhisho. Abana b'Imana bavuga imihigo, bavuga ibigwi byo bahagazemo, bashima Yesu. Nanjye nzahaguruka maze mfate inanga yanjye, ndirimba urukundo rwe, tuzahora mu munezero. Tuzaza mu bwatujye kumusanganira, twigere iwacu heza. Hirya y'izuba hirya y'inyenyeri niho twateguriwe. Tuzaza mu bwatujye kumusanganira, twigere iwacu heza. Hirya y'izuba hirya y'inyenyeri niho twateguriwe. Yesu arakurarika, maze umukurikire, maze akuguranire, uzahora witeka, uzanezerwa, maze uruhukire mu bwami bwa Data. Tuzaza mu bwatujye kumusanganira, twigeneye iwacu heza. Hirya y'izuba hirya y'inyenyeri niho twateguriwe. Tuzaza mu bwatujye kumusanganira, twigeneye iwacu heza. Hirya y'izuba hirya y'inyenyeri niho twateguriwe. Niho twateguriwe.